Mu rugo tuvuka turi abana babiri, gusa umwe yarapfuye. Urupfu rwe niyumvisha ko ari njye waruteye, gusa nyine ntago ariko bimeze. Gusa umutima njyewe uguma unshinja icyaha ko nabigizemo uruhare, kandi byabayeho nk'impanuka. Igitangaje, murumuna wanjye akimara gupfa byahise binsigira ubumuga bwo kutavuga. Gusa uko kutavuga ntago ari uko ndashoboye kuvuga, ahubwo ni uko mbura icyo mvuga. Kuva uwo murumuna wanjye yapfa ntago ndatobora ngo basi nabwire ababyeyi icyamwishe. Mu by'ukuri ndakizi, gusa nyine mpora nishinja ikosa ko ari jye wabiteye, gusa nyine si njye. Umva uko byagenze, twagiye gutashya inyamaswa ziraza nsanga zamuriye, gusa nahageze mbona n'ubundi zigiye kurangiza kumurya. Icyo nakoze nahise ko niruka. Ikibabaje mpora ndota yagarutse, kandi ari gukora, yagarutse ari umuzimu, ari gukora ibintu binteye ubwoba, akora ibintu byinshi bibi. Ni wowe watumye mpfa, nanjye nshaka kukwica. Dore nguriya. Noneho ndamubonye imbona nkubone, aho kugira ngo nzajye mpora mubona mu nzozi antera ubwoba, bitewe n'ibindi ngenda mbona mu iyi si no kwigira nk'umuntu utumva cyangwa uvuga kandi mvuga, nanyice bigire inzira, azaba akoze.